Cyizere yari umunyeshuri muri kaminuza. Yari afite amateka ababaje, ariko afite byinshi yatwigisha. Cyizere na nyina Gaudensia nibo bonyine babiri bari bararokotse mu muryango w'abantu 9 muri 1994. Kuri uyu munsi Cyizere yari yasuye nyina, umubyeyi mwiza yagombaga kumugira inama zamufasha muri ubu buzima. Mwana wanjye Cyizere, uzige, uzitonde, uzaba umugabo. Nabizi wari mutoya, ntabyo wigeze umenya, ariko Uwiteka yaturokoye mu buryo butangaje, maze aramusengera. Mana yanjye, uzandindire Cyizere. Ababyeyi beza bajya basengera abana babo. Babyeyi, Imana ibaduhere umugisha, maze amusezeraho n'urukundo rwinshi n'urukumbuzi. Cyizere, ndagukunda. Ariko hari ikintu Cyizere atigeze abwira nyina. Umuhango wo gusoza amashuri, graduation ceremony, bagenzi kuki yabimuhishe? Komeza ukurikirana igitekerezo. Ndarike, wiya
si byo miyo byo genge tekereza aho yadukuye twese ngo Rwanda yakurokoreye kugira